Harya ngo munyitanje ndi K-Boy P-Fire. Street batwibazaho gusa kubaza uko tubaho, birirwa babona tubacaho gusa bo ngabo tubafata fo. Burya guta umwanya ku muntu usibyo erega ntabwo wari umurimo. K-Boy P-Fire tumurapa gusa nanze abo bana barapa batuvuga nk'abatwibagiwe gusa K-Boy ikambiyibutse. Mbabwire ko sirenge mwazanye zo kwinjira mu mirongo yanjye, mwabona mwereka ni muri njye, kiri muri njye, kiri muri njye, nigiteze kuzaza muri mwe buri wese n'ubwihariko we. Abanyigana bo ni mupowe, abanyigana bo n'ababebe muntandukanye nabo bapeti. Abavugavuga nibavuge gusa wowe nibaza guhindure ibyo ukora nibyo byakunyuze buri wese n'umwihariko we. Style ya rap umuyindakire ndabizi neza sinaje kare, nubwo natinze ubu nahageze cyane kerabuze cyabonetse. Abavugavuga nibavuge gusa wowe nibaza guhindure ibyo ukora nibyo byakunyuze buri wese n'umwihariko we. Style ya rap umuyindakire ndabizi neza sinaje kare, nubwo natinze ubu nahageze cyane kerabuze cyabonetse. Umva igivesi uburyo nyivamo ntandukanye nabo bazivamo bazinjiramo njye nkubise flow uri rap the best kapa. Ibyo mwazanye byakuzana so urabizi twayihuriyeho, umwanya wa mbere wazanye ingesha nawe iyo style y'ubupaparazzi nsigaye mbafatanye nk'abasazi. Kuvugavuga wenda komeza gusa ukatire gucicurasha naguhereje sinakuvuga gusa izina ryawe njyewe n'abanishe biti n'abakoze kontinenta nyinshi muri biti n'abanibagiwe yuko njye wambaye CD respect nyinshi kuri lyrics zanjye. Umusaza ararapa abapeti bagakopiya bitewe nuko muri mind bafite. Abavugavuga nibavuge gusa wowe nibaza guhindure ibyo ukora nibyo byakunyuze buri wese n'umwihariko we. Style ya rap umuyindakire ndabizi neza sinaje kare, nubwo natinze ubu nahageze cyane kerabuze cyabonetse. Abavugavuga nibavuge gusa wowe nibaza guhindure ibyo ukora nibyo byakunyuze buri wese n'umwihariko we. Style ya rap umuyindakire ndabizi neza sinaje kare, nubwo natinze ubu nahageze cyane kerabuze cyabonetse. Katira kurapuza uhogoze uhogoze izo wiyandikiye wenda byo biza gufasha manika. Ibuka neza ko na ya groupe yagukatiye kubera ubufu mwari gukora akazi umutahe gusa nako wari ufitemo chance. Ibuka neza aho byahereye urebe icyatumye bimera uku wari nika yanjye nkwemera pe gusa nako wiyubahishije niyo mpamvu nakwiyibagije ntabwo ari bifu ndakurabuye nusara nzagoma mbikwibutse wibutse ubundi we manigizo usa n'umaze kubyibagirwa sha. Abavugavuga nibavuge gusa wowe nibaza guhindure ibyo ukora nibyo byakunyuze buri wese n'umwihariko we. Style ya rap umuyindakire ndabizi neza sinaje kare, nubwo natinze ubu nahageze cyane kerabuze cyabonetse. Abavugavuga nibavuge gusa wowe nibaza guhindure ibyo ukora nibyo byakunyuze buri wese n'umwihariko we. Style ya rap umuyindakire ndabizi neza sinaje kare, nubwo natinze ubu nahageze cyane kerabuze cyabonetse. Icyari cyarabuze cyabonetse, mwitegure kwakira rap nyarwanda man. Yeah. It's a good kind production.